Bakunzi ba Izingiro YouTube channel nongeye kubasuhuza. Mu buhungiro Perezida Paul Kagame yamaze igihe kinini ubuzima bwe yarabuhariye gutegura ko impunzi z'abatutsi zatahuka zigasubira mu Rwanda. Mu 1989 yaje kwisanga akiri umusiribateri mu gihe bagenzi be bari barashyingiwe bafite imiryango. Inkuru yahawe umutwe ugira uti A Glass of Milk cyangwa se ikirahuri cy'amata mu gitabo A Thousand Hills cya Stephen Kenzer handitse ko mu gihe gito yagiraga mu biganiro abantu bamwibutsaga ko ageze igihe cyo gushaka akagira umuryango buhoro buhoro aza kubyemera. Hakurikijwe umuco nyarwanda, Perezida Paul Kagame yasabye abo mu muryango we kumufasha kubona umugore umukwiriye. Umwe muri bo yari afite igitekerezo. Yaraje umwari w'imico myiza witwa Jeannette Nyiramongi wavukiye mu buhungiro mu Burundi nyuma y'uko se wari sous-chef ameneshejwe bagahunga. Akoresheje abatasi be muri Kenya, Perezida Paul Kagame yaje kumenya byinshi kuri uwo mwari wari waragiye yo mu kazi afata urugendo yerekeza I Nairobi. Mu rugendo rwashoboraga kugira ingaruka kuri Perezida Paul Kagame wari mu rwego rushinzwe iperereza rwa Uganda kandi Kenya na Uganda bitameranye neza muri icyo gihe. I Nairobi muri Kenya, Perezida Paul Kagame yafashijwe n'umugabo wari uzaho uwo mwari akorera, bemeranya kumusanga ku kazi bakamubwira ko bihuta ari uko banze kugenda batamuvugishije. Byari nka bimwe mu Kinyarwanda bavuga ngo umuntu yanze gutambuka adasuhuje undi ariko afite igihe gito cyane. Imbere yo guhura na Perezida Paul Kagame, Madamu Jeannette Kagame yari yarageze mu Rwanda ishuri imwe mu buzima bwe. N'urugendo rwamuhaye ishuri itari nziza bitewe n'uko byari byifashe icyo gihe ahagera. Yahafataga nk'iwabo ariko agendeye ku rugendo rwa mbere yahakoreye yumvise yifuje kutazahasubira. Uwo munsi yari yajyanye na se na musaza we, bose bari barebare bahuye n'umuhuta bavugiriza induru. Uwo muntu wabavugirije induru ngo yaravuze ngo ni gute mutinyuka kuba muri iki gihugu cy'abahutu. Ibyo no kwibaza ukuntu abatutsi bagomba kubaho bari munsi y'abahutu, icyo gihe byatumye arahirira kudasubira mu Rwanda. Kimwe n'izindi mpunzi, Madamu Jeannette Kagame yafataga abayobozi ba RPF nk'izindi ntwari z'impinduramatwara nka Che Guevara, Martin Luther King n'abandi urubyiruko rwari rukunze cyane muri icyo gihe. Perezida Paul Kagame yari umwe muri abo kuko yaramaze kumenyekana hirya no hino ku isi cyane cyane mu mpunzi z'abatutsi. Byari byiza kuri Madamu Jeannette Kagame kuko uwo munsi noneho yaraje kumurambagiza. Madamu Jeannette Kagame yaje kubona amasaha ya saa sita yegereje asaba Perezida Paul Kagame n'inshuti ye ko basangira ifunguro. Perezida Paul Kagame yahise amubwira ko bihuta, maze Madamu Jeannette Kagame amubwira ko niba badafata ifunguro nibura yafata ikirahure cy'amata. Ikirahuri cy'amata cyangwa se A Glass of Milk niwo mutwe w'iyi nkuru ivuga ku buryo Perezida Paul Kagame yashatse umugore nyuma yo kuba nk'uweguriye ubuzima bwe gutegura urugamba rwo kubohora igihugu. Iri mu gitabo A Thousand Hills. Mu muco nyarwanda ubundi kirazira ko umusore ukirambagiza afata ifunguro iwabo w'umukobwa kugeza igihe umuhango wo kujyana umugeni wabo urangiriye. Icyo gihe aba byemerewe kuko aba yabaye umwana mu rugo. Perezida Paul Kagame rero ntabwo yashoboraga kurya aho ateganya gusaba umugeni. Iyo niyo mpamvu Perezida Paul Kagame yanze gufata amafunguro na Madamu Jeannette Kagame ntabigira impamvu ikomeye, ahubwo akamusaba ko basangira amata. Ku rundi ruhande birashoboka ko yari discipline ya gisirikare nk'umuntu wari umutasi, akaba yari afite indi gahunda agenderaho mu gufata amafunguro. Kubera ko atari yasanze Madamu Jeannette Kagame wabo mu rugo, yashoboraga kurya nta kibazo. Kubwira Perezida Paul Kagame ko nibura yafata ikirahuri cy'amata mbere y'uko agenda nabyo bifite igisobanuro. Madamu Jeannette Kagame yari azi neza ko atari buyange kuko mu muco nyarwanda nta wanga amata y'inka. Muri iki gitabo inkuru ivuga ko babaye bamwe mu banyarwanda benshi urukundo rwabo rwashoreye imizi ku kirahure cy'amata. Perezida Paul Kagame yavuye I Nairobi yihuta kuko yashoboraga kuhafatirwa. Kuri telefone abwira Madamu Jeannette Kagame ko atazagaruka muri Kenya, bemeranya ko azamusura muri Uganda. Iyi nkuru irangira ivuga ko amusura aribwo yabonye ibimenyetso by'urukundo rukomeye muri we, maze bagakora ubukwe ku itariki ya 10 Kamena mu 1989.
Nguko ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame bahuye bwa mbere ndetse cyo basangiye bwa mbere kikabikirahure cy'amata. Ndabashimiye mwese abakunda ibiganiro byacu. Kora subscribe ukande no kunzogera dukomeze kubana no mu biganiro byacu bitaha.